Ni mu kagari ka Gishweru mu murenge wa Mwendoho mu karere ka Ruhango humvikanye inkuru y'incamugongo ahagana saa 8 z'ijoro ngubwo umugabo yagiye mu rugo rw'abandi agasambanya umugore w'abandi ngo mu gihe abana babyumvise umwe muri bafata umuhora atema uyu mugabo mu masaha saa 8 z'ijoro nibwo ngo abaturage batuye mu mudugudu Nyakiza mu kagari ka Gishweru bumvise induru ku musozi uyu mugabo ngataka cyane mu gihe yaratemwe n'uyu mwana ngo bamuzizaga kuza gusambanya nyina ku buriri bwase abaturage batuye uyu mudugudu Nyakizu bafashwe n'akumiro barumirwa kumva uyu mugabo atemwa n'uyu mwana yaje gusambanya nyina ngo inyama idapima nirobo yatuma umuntu w'umugabo bayimutemera senga mana yasebye kandi si ubwa mbere asebye isomo dukuyemo guha agaciro abagabo bacu twashatse tukanubahana tugaha agaciro n'ubuyobozi kubera ko ntabwo wari ubona burira mama buri munsi ngo nawe ujye urebere gusa wenda ikosa yakoze ni uko yatemye umuntu akamukomeretsa cyane ubwo hamaze kuba saa 8 nagiye kumva numva induru ziravuze noneho ngeze ku irembo turimo gukingura mpita nkubitana n'abadamu babiri baje kuvuga ati nimudutabare ati musenga bamukubitiye kwa yanshorekeye noneho umwana ndavuga ntese goronome ko wiruka nkabite ati wati nimundike ati uriya muntu igihe yaduhereye ati papa akaba amaze gupfa bakabaza kuducuhurira ati barongora mama hejuru y'uko turyamye ati ntago tubyumva ibi kandi bibaye nyuma y'igihe cy'amezi abiri umugabo muri urugo yitabye imana ariko ngo si byumvikana cyane kumva umugabo usiga urugo rwe akaza gusambanyiriza nyina w'aba bana ku buriri bwa se aba baturage bavuga yuko ngo nubwo Kevin yatemye uyu mugabo ngo ibyamuteye byose yabikoreshejwe n'umujinya ariko yagakwiye kurenganurwa kuko uyu mugabo yakoze amakosa akomeye cyane ngo buri wese atabasha korohera amakuru BTN TV yamenye nuko umugabo muri urugo umaze amezi abiri yitabye imana nawe yavuye muri urugo ngo ahunga uyu mugabo musenga imana Ricade amuziza kumusambanyiriza umugore we ibyatumye aza no kwitaba imana ataguye mu rugo rwe kuko ngo yari yarahunze uyu mugore wahoraga uzana uyu mugabo bagasambana uwo mugabo muri make baravuga ko yahunze azira uno mugore kandi n'abantu be babitwika noneho ubwo amaze kumva ko yabyaye aravuga ati nta kibazo ati nubwo umugore wanjye yenda kubyara yenda nuko n'abana aramuhoje nkaba naragiye ariko nta nkundira tuziyunga ariko umugabo ntabwo yaretse kuba atahahira abana be mbese yarabamenyaga na mituweli yayoherezaga ku buryo yanyoherezaga no kuri telefoni umugabo aza guhura n'impanuka arapfa ntago ari njye wayihaye umwana yayiduhaye aravuga ati njyewe ikimbabaza ati njyewe iyo mbonye musenga aje gusambanya mama nkareba iyi foto ya data ati nibaza ndiba ndi umuzimu hano kwa ntigurirwa iyi fotokopi rero arayidusigira aravuga ati njye naho najya hose ati iki ni ikimenyetso yuko njyewe nabikoze ati papa yamaze gupfa njye mbabazwa n'uko mama yongeye akaba atwite indi nda ya gatatu abatuye muri uyu mudugudu bavuga ko ngo ibyabaye muri aka gace ari agahomamunwa gakomeye cyane BTN TV yagerageje kujya kureba umusenga Imana Ricade tugeze mu rwe dusanga yagejejwe kwa muganga ariko tuza kugana n'umugore we mukuru mu ntimba n'agahinda afite avuga ko ngo agiye gusenyerwa n'umugore yita ko ari inshoreke y'umugabo we ibimubabaza cyane ngo kumva umugabo we ajya gusambana kandi ntacyo yamuburanye uyu mugore w'umusenga Imana avuga ko ngo uyu mwana nawe yarenganurwa ngo ahubwo ngo abafashwe bari gusambana bakaba ari bo bakurikiranwa kuko nk'ibi by'umwana yakoze ngo yabitewe n'amakosa yabo njye nabuze umuyobozi wandenganura ku kibazo kimaze imyaka hafi 5 tujya turwana nagiye nkubitwa inshuro nyinshi nzira uriya mugore umwana umugore yagiye kumbwira arambwira ngo madanga itonde ntundusha guteka ngo ibigeri wawe bigeri wawe byanyuzi wanjye ubwo nyine nawe urabyumva ngicyo nakoze naritabaye mu rugo mukubita abana baregwa bupfuba umwana yarigaga abura amafaranga kugira ngo ajye kwiga akomeze amashuri umwana waretse amashuri kubera agahinda ahubwo umwana hari icyifuzo kare yaduhaye yavuze ati nubwo banjyanye bwose nibambabare musenga azajya n'umugore we n'abana babyaranye sigarane na murumuna wanjye tuzirera abana babiri ngo ninda twite ya gatatu wowe wabyemera icyo twasaba inzego z'ubuyobozi ni uko barenganura uriya mwana kuko afite agahinda n'uwo mugore w'umusenga basezeranye nawe afite agahinda yuko amwingu ya musenyera na urugo gusa amakuru twahaye n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mwendo ku murongo wa telefone agana na BTN TV yatubwiye ko ngo uyu mwana amaze gutabwa muri yombi ariko anasaba abaturage kwirinda ubusambanyi kuko ngo busenya ingo za benshi rimwe na rimwe bigateza n'amakimbirane ya hato na hato ejo mu gitondo nubwo twamenye inkuru yuko uyu musore w'imyaka 17 witwa Ishimwe Kevin yatemye umugabo
umugabo wari waje mu rugo rwabo witwa Musengamana Ricard yaje umugabo baturanye baturanye rwo ku rundi uyu mudamu nta mugabo afite aherutse gupfa mu minsi mikishi ubwo rero yaje muri urwo rugo kubera n'ubundi ngeso y'ubusambanyi uyu mwana wabo rero mubonye nibwo yahise afata uwo mwanzuro mubi wo kumuta icyo twabasaba cyane cyane urubyiruko kuko n'ubushize nk'uko wari ubivuze n'umwana w'umusore nawe wakoze ibyo bikorwa bibi byo kuba yatema umubyeyi we bitewe n'impamvu zitandukanye zidafatika icyo twabashishikariza ni ukutarangwa n'ibyo bikorwa bibi abarangwa n'ibikorwa by'ibiyobyabwenge hari n'abandi noneho nabo bafatwa n'ubwo burakari nk'uyu mwana warahitemye umuturanyi kubera n'ubundi wenda umujinya yari afite no kumva ko batagomba kurangwa n'ibyo bikorwa by'ibiyobyabwenge bakihangira imirimo bagashaka ibibateza imbere kugira ngo bakomeze bumve ko bishora muri izo ngeso n'ubu icyakorwa ni ikintu kimwe ni ukubaganiriza ko uwo muryango niba byumvikana ko umugabo we aranywa n'izo ngeso icyakorwa rero ni ukubaganiriza kugira ngo icyo kibazo yaba ari umugabo yumve ko yakoze amakosa agisabira imbabazi ariko n'umugore n'umwana wawe bamuganiriza bumve ko nubwo umugabo yaba yarakoze amakosa ni ukubabarira ahasigaye tukabegera uwo muryango urumva ko nawo kwegerwa kugira ngo ukomeze uganirizwe cyane babane mu mahoro ni ibintu bitumvikana kumva umugore umaze amezi abiri apfushije umugabo nyamara agatangira kuzana abagabo mu rugo ndetse agashaka gusambanyirizwa imbere y'abana ibi byatumye hava muri urugo mu rukomeye cyane kugeza aho umwana w'imyaka 17 atemera uyu mugabo ku buriri bwasi mu kagari ka Gishweru mu murenge wa Mwendo iyi ni BTN TV njye ndi Mahoro Samson ndi mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo Uru rubyiruko rw'abakorera bushake bakorera imirimo yabo muri gare ya Nyabugogo batangaza ko kuba bahisemo kuza gusura uyu mubyeyi warokotse genocide ari mu rwego rwo kumwereka ko atari wenyine ndetse ngo ni n'ikimenyetso kiza ku miyoborere myiza itandukanye n'iyashoye urubyiruko mu kwijandika muri genocide yakorewe abatutsi muri mata 1994 twasura umuntu wacitse ku icumu utishoboye tukaba twamukorera imirimo itandukanye mu rwego rwo kumwereka yuko tumufashe mu mugongo atari wenyine yere kwigunga ko turi kumwe nawe tunejejwe n'igikorwa cy'urukundo nk'iki ngiki tukaba twishimiye kwifatanya nawe mu iterambere tunashimira ubuyobozi bwaduhaye intambwe dutera kano kanya twaje hano muri uru rugo kugira ngo dushyigikire umubyeyi uhatuye umucikacumu tugira ngo tumwereke ko turi urubyiruko turi imbaraga z'igihugu tumufate mu mugongo tumwereke ko nubwo hari urubyiruko rugenzi rwacu rwabayeho mbere yacu rwakoze ibibi tumwereke ko tumushyigikiye twebwe tuzakora ibyiza tugira ngo tunamwereke ko dufite n'imbaraga zo kuba twakora imirimo yo mu rugo niyo twagenda akasigarana icyizere mu mutima we basuye umubyeyi wacitse ku icumu twishimiye gukorana nawe imirimo y'amaboko ikintu bishatse kuvuga ni ukuvuga yuko twebwe abantu twavuzitse nyuma y'ano mahano yabaye mu Rwanda hari ibyo twabonye bitari byiza byakozwe na bagenzi bacu b'urubyiruko uyu munsi tukaba twebwe turi kubyigiraho dushaka ariko gukora ibyiza kugira ngo tubashe kubaka igihugu cyacu mu buryo butandukanye dufasha cyane ndetse tunita ku bantu bagizweho n'ayo mahano biragaragaza ko igihugu cyacu kituyobora neza bikatwigisha gukorera igihugu cyacu tukazakijyana heza kugira ngo tuzakigeze ahabi nk'aho abakuru bacu cyangwa urubyiruko rwatubanjirije rwashyize imbere yabo Mukarugema Tarisire yatangaje ko yishimiye kuba uru rubyiruko rwamusuye rukanamufasha imirimo aho yatangaje ko rutandukanye n'urwo mu gihe cyabo rwijanditse muri genocide akaba yanatangaje ko bitanga icyizere ko ejo hazaza h'igihugu ari heza njyewe byandenze kubona nzaba kandi gosorera bakanyereka ko bankunda bakanyereka ko ari abavandimwe bamwe ari barumuna banjye abandi ni mbese nishimye cyane ntabwo wabyumva ukuntu nishimye ndamukunda Olivier komiseri ushinzwe amahugurwa mu rubyiruko rw'abakorera bushake mu karere ka Nyarugenge yagarutse ku mpamvu bahisemo iki gikorwa aho yanatangaje ko byose ari urugero rwiza bafatira ku bayoboye igihugu ni urugero dufatira n'ubundi ku bayobora iki gihugu cyacu kubera ko ni
nibo baduhaye icyerekezo cyangwa se batubereye icyitegererezo ko muri gahunda za leta zitandukanye harimo kuremera abatishoboye no kwita cyane ku barokotse jenoside yakorewe abatutsi muri mata 1994. Rero nkatwe nk'urubyiruko rw'abakorerabushake bimwe no mu bikorwa dukora ni ukugira uruhare mu mibereho myiza y'abaturage. Niyo mpamvu uyu munsi wa none twifuje kuza tugafasha uno mubyeyi kugira ngo nanone abone ko urubyiruko rw'uyu munsi tumwitayeho, abone ko afite andi maboko, afite imbaraga, afite n'igihugu nanone kimukunda. Akomeza asaba urubyiruko gukomeza gushishikarira gufatanya n'ubuyobozi mu kubahiriza no gushyira mu bikorwa gahunda za leta zitandukanye mu rwego rwo gukomeza kubaka igihugu ngo kuko ari narwo mizero y'ejo hazaza hacyo. Ibarushimwe biho iki Kevin Christian BTN TV mu karere ka Bugesera.